murawe neza cyane murakomeje tizaje murakaza neza nanone umuryango wa Jaya YouTube ndongenda basuhuje nanone ndagarutse nimba ushano bwa mbere nge ni Sierra hano tuba ku bintu byinshi byinshi cyane bitandukanye ariko ikintu kinzanye uyu munsi ni ukubabwira kuri aya mavuta yego nari narigeze kuyavugaho ariko abantu ntibayasobanukiwe neza none ndagarutse kugira ngo mbabwire ibintu byose biri muri aya mavuta meza cyane n'umuntu wakagombye kuyakoresha uwariwe kuko ntago ari umuntu uwariwe wese wayakoresha sibyo ariko noneho munyihanganire mvuge kano kantu mbere uko mbyinjiramo ni ukuvuga ngo hari abantu bari kumbaza ngo kugira ngo tubonane bimeze gute bigenda gute kuko ubu ngubu ndi mu Rwanda ubishatse twabonana ngiye kubabwira rero muri makeya ni ukuvuga ngo uraza ukampamagara kuri yo nimero iraho hasi cyangwa ugahamagara izo nimero uko ari ebyiri ubundi tukaguhereza gahunda yo kugira ngo tubonane none ukaza tukicarana nkareba uruhu rwawe njyewe nawe twenyine ni ukuvuga ngo naga ari ibyo kuvuga ngo uraza ngo hari n'abandi bantu benshi oya uraza tukaganira njyewe nawe ukambwira ikibazo nkakurebera uruhu nkakubwira nkagusobanurira mbere yo kugwereza amavuta ngomba kugusobanurira icyo akora nuko uzayakoresha ukambaza ibibazo byose wifuza nuko nguko tubigenza ntago ari ibintu by'akavuye sibyo ubwo rero uraza kuza nimba ushaka randevu uraza kuza kumbaza kuri iyo nimero ubundi uze tuganire sibyo mpugira inama ku byerekeranye n'amavuta menshi nayo waba uri gukoresha uri kwibaza ibibazo kuri ayo mavuta tukayavugana byose ibiheri tukabikiza inkovu byose sibyo ako rero karagaciyeho reka dute twinjira muri aya mavuta meza cyane ni ukuvuga ngo aya mavuta yitwa ni marque yayo ni Mitiderme sibyo ndayabereka neza nimugira ikibazo noneho ibintu biyakozemo turaza nukungu kaba meze ibintu biyakozemo turaza kubibona kuri kano gapapuro kuko hano ntago byanditseho sibyo noneho rero ngiye kubasobanurira ibintu birimo ikintu cya mbere kirimo ni amazi twese turabizi nta kintu cyo gusobanura noneho hakaza kuzamo product yitwa Isopropyl iyi product irarenza ariko ikintu nayikundiye muri aya mavuta nuko iri hejuru ibintu byose biri hano hejuru bishatse kuvuga ko biba bifite concentration nyinshi cyane mu mavuta iyi product rero ikintu dufasha ituma ikintu cya mbere ituma uruhu rwawe rudatakaza amazi ituma amazi y'uruhu rwawe atari buze gusohokamo kuko iyo uramutse ufite ibibazo by'uruhu urwaye nk'ibiheri cyangwa twese turabizi ko kugira ngo ugire uruhu rutoshye biba bisaba kugira ngo uruhu rwawe rube rufite amazi iyi product rero izaguza gutuma amazi ari buze kugumamo ikindi kintu iri buze gukora iraza kuza gutuma izindi ingredients ibindi bintu byose byiza biri muri aya mavuta biri buze kwinjira neza mu ruhu rwawe iyi product rero ikindi kintu gikomeye cyane ikora ni ku bantu bafite uruhu rw'amavuta nimba ufite uruhu rw'amavuta kwa kunduba wumva igihe cyose ufite ibivuta byinshi wagira ngo wisize nka gikotori iyi product iyi Isopropyl ikintu iri buze kuza gukora iraza gutuma utari buze kumva umeze nk'umuntu ufite amavuta menshi ahubwo iraza gukora kushe agakushe kanyerera hejuru ku ruhu rwawe aho kugira ngo ubumeze nk'umuntu witotobetse ahubwo ubumeze nk'umuntu nyine ufite nk'agakushe kanyerera keza ku ruhu rwawe katameze nk'amavuta nk'ibisanzwe nuko ngo abantu bose bakoresheje amavuta barabizi ako gakushe gatakaza ukabara akantu keza cyane ni ukuvuga ngo ituma uruhu rurambuka iyo uyishyizeho uruhu rwe ruhita rurambuka ugahita ubibona rero icyo ngicyo Isopropyl Myristate niyo product ya mbere ikomeye iri muri aya mavuta yanatumye nyakunda cyane noneho ikindi ni ukuvuga ngo Isopropyl iba mu mavuta menshi ariko ugasanga bayishyize hasi hano rero nongere mbisubiremo kubiri hejuru ni ikintu cyiza cyane noneho ikintu gikurikiyeho kiri muri aya mavuta nicyo bita Melaleuca Actinifolia Leaf Oil iki kintu ni igihingwa
abantu benshi barakizi irindi zina ryayo ni tea tree oil. Aya mavuta amaze nk'imyaka nk'igihumbi akoreshwa ku isi yavuye muri Australia na amavuta yagaragaje kuba akuraho ikintu bita inflammation. Niba rero uri umuntu ufite ibiheri aya mavuta barayawe kubera tea tree oil irimo hagakubitiraho n'iyi isopropyl biragenda bigakora combination nziza nziza cyane iri buze gutuma iyo mvuze inflammation ni ibintu byose byo kubyimbirwa ubwo irakuraho bya biheri bibyimbye noneho aya mavuta guhereza amazi aguhereze kagakushe keza mbese ibyo bintu byose byose rero reka dukomeze ndagira ngo nihute kwera ko hajya harimo ibintu ibyo nshaka kuvuga by'agaciro nibyo ngiye kuvuga kugira ngo nihute sibyo noneho rero ikindi kintu ntagenda ntavuzeho ni iyingiyi lactic acid noneho impamvu nshaka kwivugaho cyane nuko muri aya mavuta naho irimo ihagije iri hano ku murongo wa kabiri rero irimo ihagije nuko ngo rero lactic acid nicyo bita alpha hydroxy acid ni uruvange rw'ama acide menshi lactic acid rero iri imwe muri ayo ma acid iyi lactic acid ituruka mu mata ariko ni acide nziza nziza cyane ku ruhu ikuraho iragenda ikagufasha gukuraho icyo bita ma dead skin ni uruhu ruba rwarapfuye uruhu rwacu murabizi ruriye uburura hari uruhu rero rugeraho rugapfa none iyo udafite ikintu cyiza cyo kukuraho rwa ruhu rwapfuye bituma uruhu rushyashya rutagaragara iyi lactic acid rero igufasha gukuraho rwa ruhu rwapfuye cyane cyane iyo uri umuntu uri kurwara ibiheri muri iyo minsi ugufite uruhu rwinshi ruri gupfa ruba rugomba kuva kugira ngo hagaragare uruhu rundi rwiza none ikindi kintu lactic ikora ituma haza umucyo mu kumubiri wawe haza wagacyo keza cyane kari natirere nyine bisanzwe none ikindi kintu cya gatatu iri buze gukora ikaba ari uko iri buze gutuma nyine uruhu rwawe noneho rworoha ruwo mbese rukarambuka ibyo rero nyine birumvikana iyo ukuye uruhu rwashaje haza uruhu rushyashya ruba rworoshye rurambutse iyi rero lactic acid nayo ikaba inafasha mu gukiza ibiheri ibintu mu gukiza amatashe birumvikana kuko ituma uruhu rwapfuye ruvaho amatashe nayo aba arimo aravaho ubwo rero ibingibi ni ibintu bikomeye bikomeye cyane biri muri aya mavuta ibindi birimo ni ibintu byo kubalansinga pH y'uruhu rwawe ibi bya pH nabyo narabisobanuye mu yandi ma video mbese hagiye harimo ibintu byiza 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 gusa noneho rero ninde muntu wakagombye gukoresha aya mavuta ukurikije ibintu byose twavuze aya mavuta akagombye gukoreshwa n'umuntu ufite ibibazo by'uruhu bishatse kuvuga umuntu ufite ibiheri cyane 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 kuko ibintu byinshi byinshi birimo byagenewe gukiza ibibazo by'uruhu noneho ushobora kwibaza uti se njyewe kuko hari uwavuzemo ibintu numva ni byiza nkaba ntagiheri na kimwe mfite ariko nkaba mfite nk'uruhu rw'amavuta menshi aya mavuta nayakoresha yego aya mavuta wayakoresha uramutse ufite uruhu rw'amavuta menshi cyane ariko nimba nta kibazo ufite cy'uruhu ukaba nta biheri ufite ukaba nta matashi ufite ukaba nta mavuta menshi ufite mu ruhu aya mavuta ntago wayakoresha tucyumvikane neza nubwo ari amavuta meza cyane ntago agenewe buri muntu uwo ari we wese n'ayabo bantu maze kuvuga sibyo nshuti zanjye rero nizere ko iyi video hari ikintu yabamariye ubu ngubu ndabategereje ngo abenshi muri mwebwe tuzahure ni bari ikibazo ufite waza kuza kukimbaza hano muri komantere ndaza kugisubiza mukomeze mugire ibihe byiza naho ubutaha.